Waba wifuza uburyo bakorera video nk'izi ngizi zo kubyinisha ifoto? Nk'uko mubibona, dore uko bikorwa. Umuntu ubashije kugera kuri ino video, kora subscribe, ukore na comment na share, wisharinge abandi bantu bose. Dore iyi ni application nk'iya yikorera video nka ziriya, ukajya ubyinisha ifoto. Dore uko bikorwa: uraza kuri Play Store yawe, utegereze gato, ujye muri search usearchinge, wongere ujye muri search usearchinge Viggle AI, searchingemo Viggle, utegereze, Viggle, Viggle, Viggle AI, usearchinge. Dore ngiyi, ni iyi ngiyi ya kabiri. Nurangiza wowe ko itari install, uyinstallinge. Dore ngiye ko nyifitemo, iri open. Uba ushatse nyine uyifitemo, urahita ukanda kuri open, ariko nyine kwa umaze kuyibona, uraza umere nk'uyisohokamo, wongere usohokemo, wongere usohokemo, uhite ubivamo burundu. Noneho dore ngiyi, njye application yayo ndayifite, dore ngiyi irimo mu maporogaramu yanjye. Noneho wowe icyo usabwa ni ukuza ukayikandaho. Noneho wowe ko aribwo bwa mbere wayidownloadinze, urahita uhungukira kuri page nk'iyi ngiyi. Noneho ushatse kuyifungura, uza kuri akantu ko hirya kariho ifoto, ugahita ushyiramo email yawe ukoresha telefone cyangwa iyindi yose wumva ushaka. Warangiza noneho ibyo byose ubyujuje, ukanda kuri akantu ko guteranya, ugahita ukanda hariya hantu handitse mix, ugahita ukandaho, ugategerezaho gakeya, ugakandaho. Iyo umaze gukandaho, uhita uhingukira ahantu nk'aha ngaha. Sasa aha hambere bari kukubwira ushiremo video, hakabiri ngo ushiremo ifoto. Urahita ukanda hariya hambere ho gushyiramo video, kano kantu ko hirya ugakandeho, ka kantu ko gushyiraho video ugakandeho, urahita uhingukira muri porogaramu zawe. Nurangiza urebe video ushaka gukoresha y'ahantu bari kubyina cyangwa ibiki, uyikandeho, utegerezeho gatoya yiloadinge, utegerezeho gatoya. Biraterwa na connexion yawe ufite ukuntu yaba iri kwirukanka. Utegerezeho gatoya, utegereze gatoya yiloadinge, utegereze. Numara gutegereza, urabona ko video yacu yagiyemo. Reka tuyikine turebe. Urayibona ko video yacu yagiyemo. Sasa igisigaye, umuntu utari wakora subscribe, kora subscribe. Niba ufite ikindi gitekerezo tubwire, nzakuhe indi video yindi wumva ushaka, unyandikire muri comment umbwire. Urahita uza hano ifoto, ushaka ifoto ushiraho nyine irabyina nka bya bintu bari ahantu bari kubyina, uzamure, uzamure, kadukoreshe ino foto iyi ngiyi. Uraza uyikandeho, utegerezeho gatoya nayo yidownloadinge, yiloadinge, utegerezeho gatoya. Urabona ko igiyemo. Rero ikintu uzasabwa rero aha ngaha, tuzagira ibindi bintu ujyamo ugasanga bagusenda ushyiramo account, email, ibiki byose, ugasanga baraguhackinze. Ibyo ngibyo uzabyirengagiza wowe, ibi bintu ntuzabikore nyine. Ibi bintu nibyo byatuma gutwara amafaranga. Wowe icyo uzasabwa, uzaza ukande next, mix, tegereze, tegereze. Urabona ko tugeze aha ngaha igiye kwigeneratinga, utegerezeho gatoya, video iraba iri kwikora. Dore ngiyi ngaha ngaha, dutegerezeho gatoya. Dore nanjye aha ngaha nafunguye uno munsi nyine, ariko nyine nari nsanzwe nyikoresha, ni uko nyine byari byabaye ngombwa ko nyikuramo. Utegerezeho gatoya, utegereze hanze byigeneratinge, utegereze, utegereze, tuzagira ibindi bintu ujyamo by'amakosa ugasanga dore nk'ibi ngibi, utazajya ubijyamo ugasanga. Dore ngiyi video yacu yakunze, reka tuyiplayinge turebe koko nimba yakunze. Dore ngiyi video yacu yakunze, urabibona. Sasa dore ngiyi video yacu yakunze, uko babyinaga urabona ko. Ni ya foto yawe iri kubibyina. Nimba ufite ikindi kibazo, twandikire, ukore comment na share, iyi video uyisharinge abantu bose. Umuntu wakora na subscribe uyikore. Dore ngiyi video yacu yakunze, bari kubyina noneho nk'uko babyinaga, uri kubibona. Sasa iyi application irizewe 100%, irakora neza. Niyo gufata video yawe, video y'umuntu, ugahita ushyiramo ifoto yawe, iyo foto yawe ikabyina, igakora nk'ibintu abo bantu bari gukora. Urabona ko nyine aha ngaho byakunze, biri gukora neza 100%, urabibona. Nawe uyishaka, iyi application bayita Viggle, uzajya kuri Play Store niho izaba iri. Urabona ko video yacu yakunze noneho.